banyarwanda bari hano batangiranye nanjye sinshaka ibiboro biguze telefone uno munsi sinshaka ibiboro biza hano ukaba kiba cyaguze telefone ejo bundi kize kiguye mu bintu muragaswera abanyoka abantu baje ejo mutatangiranye natwe ukaza ukabuguye mu bintu mani ntabwo uzaho biva ntabwo uzaho bijya muheto uri imfura ubuswera bwa nyina bwose bwa Juno bwose nubwo biganye kunuza fifira y'abamumye kora Juno murabizi ko mwakoranye na fifira ya ku kigo mwigana hamwe mwamwimye collabo mwese muheto uri imfura kandi muheto kumenya kuri imfura n'Imana yabikoreyemo indirimbo wamuhereyeho collabo niyo ndirimbo ya mbere yakitinze ye irimirana kora neza ku mihanda abantu nayi narabagoye guhamagara Shadibu hamagara Muyango mpostingira fifira ya mpostingira ibingibi nabo bakumva ndimo ndabagora niki niyo mpamvu ujya bona fifira naramuge fifira ya sohora indirimbo ubyihorera ibindu bindekere nta gusubira kuri televiziyo nta gusubira kuri iki nibashaka baguhamagare umwana ndwaniriye intambara gashino kanyoko shido urasuzugura naragutegereje ngo ufatire ahantu heza today is your motherfucking day kandi biratangiye bura tuba tutangiye shizo bura tuba dutangiye muheto bamwita betray abantu batazi muheto wariwe ni betray niwe muheto Imana iguha umugisha betray banyarwanda kazinda basabira abankunda niba uzi kunkunda ndi umusazi ngewe ushobora kumpindura no musi ushobora kunkunda ejo kanyanga ibintu nkora bigenda bitandukanye ariko niba uzi kunkunda ndakwinginze nkundira umuntu witwa betray niba nkundira umuntu witwa betray noneho hahita haza Shizo afro papi ugiye kurongora Tessy niba yaranamurongoye niki asaba igituba barakimwima man akana kanje tangira kugahutaza amakuru narayumvishe ariko numva nta hantu nakuvugiraho kozi ngewe Ddumba ndimo ndabara ntabwo nakuvuga anytime nkuba rugiye gukora ubukwe niko ubugome abanyarwanda nimwagije nje ntabwo narize ibintu by'ubugome ntabyo nari mbizi bro siko nje ntari ibi bintu ntashobora kubukora musukwera wanjye namutegereje agiye gukora ubukwe kanyoko niho ngutegerereza nkabanza nkavuga ibyawe ubu ngubu kandi ngewe urabona hahandi bavuga ati bagiye bagushize hejuru gucya ukuboko bakavuga ati niba ufite ikibazo tutarabasezeranya ati umuntu ufite ikibazo nono muntu naze tugere nakivuge my friend today I'm imagining indaho ngaho ngomba kuvuga ikibazo cyanjye mabere nyoko ngomba kuvuga ikibazo ngufite kandi turimo turatangira we are just turatangira nukuvuga ko buri nyuma y'imisi nk'itanu banyarwanda kazi telefoni yanjye reka maze mbaye telefoni yanjye andika telefoni mwandike telefoni yanjye mwandike telefoni yanjye muri comment telefoni yanjye tangira na +1 abantu ngiye kubaha telefoni yanjye +1 438 994 3408 niba uzi ko Shizo afro papi afite ikintu yagukoze hari ikintu muziho kibi telefoni yanjye ni +1 438 994 3408 niba uzi Shizo afro papi hari ikintu yagukoze hari ikintu kibi hari ibindi n'ibyo yakoze niki akabumuzi ndakwinginze nyohereza telefoni umbwira ibyo biboro bro kozi ndamutangiye I waited for you at the right time mwigeze abantu ngo muza ngo mugakoropa mwaheza mukaza mukabyimba n'abanyarwanda i Kigali my friend you pressed the fucking wrong button fifira ya ntago bamukiniraho fifira ya is been my baggage Fifiraya is being my motherfucking baggage, motherfucker.
You play with anyone else. You can play with anyone else, my friend. You don't play with that girl. Ushobora gukirana n'indaya zindi zose. Nta gukirana na Fifi. Motherfucker kubwizo mpamvu. I think nguhaye last warning. Cause Ddumba ndi n'umubyeyi. Nguhaye last warning. Record mu recording ibi bintu ubutumwa bugere kuri kubandi bajya nguha nguhaye last warning. Nguhaye last warning Shizo Afro Papi bro. Ntabwo ari uko basaba igituba. Ntabwo ari uko basaba igituba. Kandi ikindi gituba nakureka. Pani cya Fifi Raya. Especially when it comes to Fifi Raya bro. Ntabwo ari uko basaba igituba cya Fifi Raya. You pressed the wrong button. You pressed a fucking wrong button, motherfucker. I'm giving you the last warning. Nguhaye last warning. Nguhaye last warning. Shizo Afro Papi. Nguhaye last warning, my friend. Njye umwana w'umusilamu. Wallahi nguhaye last warning. Banyarwandakazi abanzi ntifata ukunguku mu mbabarire. Na post ya Shizo Afro Papi nayo ngiye kwisiba. Tessy ndabizi ntacyo mpfa nawe umbabarire. Ariko ndabizi at least umugabo ugiye kurongorwa nawe ibi bintu ndimo ndavuga usura kubimuziho ariko utabizi ama message atangiye kwinjira menshi. Nimero yanjye nayitaza ubu ni message zanjye ni message zirimo zirinjira ndimo ndazibona barimo barambwira already cause ngewe ibintu mba mbikura mbizi ibi bintu mba nababwiye nababwiye ati nge ntanga nimero yanjye bagahita bambwira ubuzima bwawe bwose. Mukibwire icyo kigoryi. Mubwire ikigoryi ngo ni Shizo Afro Papi. You can mess with anyone else. You don't mess with Fifi Raya. Ushobora gukina n'ibindi bituba byose. Igituba cya Fifi Raya ukagifata ukagishira ku ruhande bro. This is fucking clear. This is clear. That's a fucking clear message. That's a fucking clear message. Abantu mwatangiye uno rugendo rwanjye murabiza hano tuvuye na Fifi. Muri cyazegenga aho twatangiranye n'abantu. Ibintu byinshi ntabwo naza hano mbivuga imihanda. Bimwe biba biza gushirishamo abantu, bimwe biba biza gukora abantu, bimwe biba bishora kwica brand z'abantu. Ntabwo navuga ibintu byinshi hano. My friend nge na Fifi tuvuye kure. Wefa niba fazo niba ari iki niba ari Shizo niba ari iki ndakwingi nundi muntu wese wo muri industry bro. Ndabinginze. Murimo murakina Fifi Raya mu mufate mu mushire ku ruhande. Fifi Raya yahuriye na proposal y'abandi nuko icyo gituba cya Fifi Raya yigeze kugishaka probably ngira ngo yari kwa ari cyaniza ariko yagisabye nabi.
Shizo wasabye nabi. Story yose ntabwo ngiye kuyivuga kubera yinvolvinga amayandi mazina. Story yose ntabwo nayivuga kubera ishobora kuinvolvinga amayandi mazina kandi ntabwo nshaka ko abandi bantu binjira muri iyi story. Ariko motherfucker, get in your fucking mind that my friend, when you mess with some people, baba bafite abandi bantu babavugira. And my nigga, already people were sending me a lot of information about you. Ubungu as we are talking, WhatsApp zirimo zirinjira. WhatsApp zirimo zirinjira. Ndamubabari. Shizo Afro papi ndakubabari. Moya. Njyewe muniga wanswereye n'igituba ndamwemera katuvuge n'igituba cyari cyane katuvuge FiFi yari n'umugore wanjye ukaza ukamuswera. Ndi kuri live maniga. Ukaza ukamuswera. Njyewe ewan uba wakinye game zawe uba uyishiramo neza. Nta bidanje bro, nta bidanje, nta mutima mubi aba yakwihereye. Ariko bro, kugisaba nabi bakanakikwima noneho ukagenda umwana umubabaje, unamurakaje, unamurijije. Ukagenda umwana akwimye noneho umubabaje, unamurijije. Kubera yakwima igituba cye, nagutegereje uno munsi, naragutegereje kugira ngo mbivuge ugiye kurongora. Aho niho mbera mubi kandi simbivuze. Ariko I checked you. Uko nuko guchecking nkakubwira imagine if I say everything. Ndagucekinze kugira ngo ubanze upape ugiye gukora ubukwe ngucekingira hangaha nkabaza nkakwereka imagine if I say niyo mpamvu ahantu hose ugera kugira noneho ugiye no kubyara n'abana ugiye n'umugore n'iki you have to be extra careful. Muri steps zose ugenda ukora ibyo mugenda mukinywesha ibimogi my friend, mukagenda mukahohotera aba mukagenda mukanywa ibimogi my friend, wowe Shizo Afro papi wigira umuntu nk'urumogi, wowe ushobora kunywa urumogi nawe agashino kanyoko. Maskweze. You think you fucking smoke weed? Can you smoke the weed I smoke, motherfucker? Muskwera yigiza abantu bigize ububoro bw'urumogi man. Watu mwe urumogi bakagushiranya nka urumogi nawe ukangurumogi wamara urumogi nawe agashino kanyoko, we Shizo Afro papi. Nibiskwera byazimye man biza hano bikaza muri game bitazi n'ahantu bigima biramiro birajya. Mwigize ububoro mu urumogi, murakora urumogi mudashoboye we. Murakura urumogi niba mutarushoboye murureke. Ubuskwera bw'inywesha urumogi bwa yawe kaza bugakora ibintu by'ubugoryi. Ngwagira nibwo bwa mbere tubonye abantu banywa urumogi kanyoko. Giskwera kinywa urumogi cyangwa kunywa urumogi kikagera kigafaki. Are you dumb? Uzi imyaka uruta FiFi wowe mabera nyoko. Bwiratisha urumogi kakabaya karenza kakagena kakigira kantu ka danger ngoko kabaya bro. Wewe Idamanje yari hande man. Yari hanze ariko narebe bronje ndi gudu. Wewe Shizo Afro papi. Wafashe mu gituba cy'ingwe n'uburyo ikindi manu imoso uyifatisha imboro y'intare kanyoko koko kwe gufasha ibintu bibiri biri very dangerous my friend. Chill out. Mukuremo imbuto. Urumogi ngo rwari imbuto bro. Uzikuramo right? Nawe basukuranya ko badakuramo imbuto. Asanga yacomye irenga.
ngo yacomyire bacyomirengarenga barinda bakibaza ko bacomye urumogi. Dumb, crazy, stupid. Sikora bacomi sombe. Wowe ushaka kuba ucoma isombe wowe. Hopeless. Don't do it. Squira wanyina man. Hopeless. Tessy umbabarire Tessy mubwire Tessy umbabarire ariko Tessy ibi nibyo bizanana n'umugabo uba warongowe ko ibi nibyo aba yarakoze. Ibi nibyo aba yakoze Tessy umbabarire kabisa. Ariko ndanamubabariye by the way. Ndakubabariye. Ndakubabariye bro. Ariko ni umva ndakwinginze nk'urumogi neza. Nwa urumogi neza bro. Nwa urumogi neza. Ntuzajye nk'urumogi uzajye ugenda ahantu wiyubahe. Otherwise dushobora kukwereka ko twego dushobora kunywa urumogi rurisha urwawe. We can fucking smoke weed motherfucker. We can fucking smoke weed twebwe. Dore ndi muzima. I haven't smoked ndi muzima but it seems like narumwe. Imagine ndukunywere kanyoko. Ndukunywereye wowe. Iyo uwo mukobwa wawe nza kuba ntamukunda washatse ewana nuko washatse umugore nkunda najyaga nkibona nkareba nkavuga ati icyo bikoga biranshimisha ngenda ndeba n'ibiboro byabo nicyo kigushije mabere nyoko urakize. Karigendere. Ndabona na Jess Kwiza yaraje hano naringiye kumuguteza. Kandi Jess Kwiza urabizi ko kwanga kubi. Reka mwihorere. Reka je sinzane hano je. Nuko rero banyarwandakazi ndamubabariye. Ndakubabariye. Bye.